Innovation Smart TV. J'ai travaillé, j'ai ici. Tu es travaillé. Uri muri travail. Okay, ndi kukubona rero. Amazina yawe asanzwe witwa nde? Asanzwe ni Embi Ntabanganyimana. Yego. Ndi kubona ukuba imodoka ariko sinzi ngo mu buzima busanzwe ukora ibiki. Ni ibinkora nta wundi mwuga mfite muri iyi minsi ibindi byo bitubesha. Yego. Nicyo wabwira nk'abantu b'urubyiruko usanga inshuro nyinshi ari nk'abantu bigize kuba nta kintu bafite kuba bakora ariko ni nk'ihe nama bumva wabagira nyine abantu bumva yuko bisuzugura ko ntacyo bashoboye kuba bakora. Urubyiruko muri iyi minsi rufite umuntu mu kinyarwanda yabyuka ari imyumvire y'ubu ngubu tumvira ariko nk'umuntu ushobora kuba afite icyo ashaka kugeraho cyangwa intumbero ntabwo yakaba yashyira amaboko mu mufuka kuko dufite byinshi byo gukora kandi nabyo perezida w'igihugu ahora atubwira kugira ngo twiteze imbere n'abandi batubonereho. Twebwe rero ntabwo twemeye kugira ngo tube muri abo bajene ibigo banywa ibiyobyabwenge bacapura nk'amatelefone abagenzi ibyo bintu ngira ngo n'ejo buno umuvugizi wa RIB yarabivuze ko bidakwiye ko urubyiruko rwakabaye ari rwo rwishora muri ibyo bintu ahubwo rwakabaye rushakisha imirimo rukora. Twebwe rero hano urabona turi abajene batandukanye, harimo abapapa harimo abasore, nkanjye ndi umupapa ndubatse ariko mbonye wagira ngo ndi umusore kandi mu by'ukuri uyu mwuga ni ugutunze. uyu mwuga ni untunze ni utunze. Nta muntu uravuga ngo wamucapuye telefoni wamugiyemo umwenda ukorera duke twawe tukakubera twiza. Nta n'urambeshyira usibye ko wenda ntawe ubura icyo ashinzwa byabaye ngombwa ko byaba ariko njye ibi nibyo bintunze akandi kazi navuga ngira. None se ko tureba uri gukuba imodoka wagira ngo uri kuyikuraho nk'amaga ku munsi ushobora gukuba nk'imodoka zingahe? Ku munsi byemeye ni nk'imodoka enye umuntu ashobora gukuba. Imodoka enye wazikuba ku munsi? No ku birahure urahakuba nka gutyo muri ako kazi? Oya, ibirahure byaba ari undi mwihariko, iri niryo rangi ryagenewe gukubwa. Ibirahure hari ibindi umuntu ashyiraho kugira ngo biveho imyanda, ntabwo umuntu abikuba gutya. Uyu ni umusore witeje imbere uhisemo guhitamo gukura amaboko mu mufuka akaba akora cyane, akaba abeshejeho umuryango we nawe akaba yibeshejeho, akaba agira inama urubyiruko rwo gukura amaboko mu mufuka. Wumvise ko yanabikomejeho ko umuvugizi wa RIB yavuze ko ibintu byo gukorakora atari byiza, urubyiruko rugomba kureka gukora. Twagushimira kandi murakoze cyane. Murakoze. Oya, tutaragenda gato hari akandi kantu ushobora kuba nakongeraho. Mu bigaragara urabona ko ari umusore mutoya, sibyo Kadorari? Uri kumubona ariko yatubwiye yuko ari umupapa afite umuryango. Ese urabona atari ibintu bishimishije ko byibura umuntu ufite urugo cyangwa se ufite umuryango kuri iki gihe nta bintu byo kuvuga ngo ngewe ngo iki sinagikora? Ureba nk'akazi aba ari gukora, ni umunamba, si umunambara kandi arayoza. Urabona atari kuyoza se? Urumva ko rero byibura ayikuba amaga, arayikuba arayoza. Urabona abantu uri no kuyoza imyanda yari irishizeho. Yego, nta kindi umuntu agiye kongera kuri cyo. ni amavuta ariko uba uri kogesha ahari. Oya, ntabwo ari amavuta ntabwo yoza imodoka, ni imiti tuba twatumye kugira ngo umwanda waje ku modoka ruveho. Yes, ubu ngubu rero iki kiganiro turi ni TV bita Innovation Smart TV. Uvuga ngo Innovation Smart TV. Yego, Innovation uzi icyo bivuga? Innovation bivuga udushya, Smart ibyo bikavuga ikintu cyiza, TV ubwo ni television. Yes, wakoze rero kuganira natwe, tuzajya duhora tuza umunsi ku wundi kugira ngo ugire inama urubyiruko rutaragira icyo rugeraho, kuko urumva yuko byibura wababera for example, mbega wababera urugero rwiza. Murakoze. Yes, urakoze cyane. Yego.